Bapebye Paul, Paul abyara Pesige, njye na mupedo manu polisi ngatipa ufite ipapuro bya perimi, ipapuro bya perimi aho ugomba kujya muri pariki, tukakwambika amapingu, tukagushyira umuyobozi Paul Kagame wa Repubulika y'u Rwanda, agahita agushyira muri pandagari. Papa abyaye Paul, Paul abyara Pesige, njye na mupedo manu umupolisi ngatipa. Igitondo cyiza kuri mwe mukurikiye Radiyo Magambo ibagezaho amakuru ya mu gitondo. Uyu munsi amakuru tubafitiye ni uko turi butange bya bintu twageneye ba bandi babana n'ubumuga butandukanye. Ubwo bumuga bugira burarebana n'ubu ngubu, kuba ufite amaso atabona cyangwa se kutabona, kuba utagenda neza, kuba utavuga. Abo nibo twageneye imfashanyo. Aba bantu ko batinze kuza gufata ibyabora? Ndabona batangiye kuza da. Gusa uriya wowe wabana n'ubuhe bumugara? Some of you are just evil. Aka ntutsitare kuri iyo baro. Ayiwe, iwe, iwe, hafu utari ko hejuru. You're a bad boy. You're a bad boy. Noneho twatangira. Murakoze. Noneho twatangira gahunda yacu. Murabizi ni amahugurwa twajemo. Ndabizi ko harimo bamwe bafite ikibazo cyo kutumva. Yes. Nabo turabakorera, nta kibazo. Nagira ngo rero buri wese atangire avuga ikibazo afite, tumenye uko buri muntu tumutwara, sibyo? Twatangira kuri wowe. Nawe barimo barabwira, nawe bagiye guheraho. Eee, ni njyewe. Ye. Banyita Celestin. Ni ukuri nabyitabiriye, njye no kubyumva ko tuzakora n'amabizinesi maze umuntu akiteza imbere. Yego rwose, urakoze Celestin, ariko twakubajije izina n'ikibazo ufite. Yego rwose, njyewe mbana n'ubumuga bwo kutabona, ariko pe ndakabakaba. Twakomeje nawe mwegeranye. Yego muyobo, amazina yanjye bahita Banzu Yame Ayivani. Nubwo natagenda, ariko iyo mbonye ikiraka cyo kunyonga ndagikora rwose. Aha wowe nyakubahwa. Data muyobo, ukuri kuvunikira ubusa, kuko icyo nzi cyo nubu uyu nguyu ntabwo ajya yumva, ahubwo wareka nkamuvugira amazina yiwe. Ariko uranyumvira sha, uramvugira nacitse umunwa. Rata muyo, bayita Manzi na rata, mbana n'ubumuga bwo kutumva. Ariko se ngaha nawe mbwira. Muyobozi, rega ntugire ngo ni ukuguca mu ijambo. Uyu nguyu niwe ugezeho harya. Uyu nguyu abana n'ubumuga bwo kutavuga, ariko ari umuntu. Njye narumiwe, njye ntabwo nzi, njye mbana n'ubumuga bwo kutavuga pe, ariko amazina ababyeyi banyitiye urumva yananira kuyavuga? Data rwose banyita njyewe Magambo, niko banyita pe. Mbana n'ubumuga bwo kutavuga, ariko iyo byakomeye ndavuga. Yampaye inka yanjye! Aka ni agahomamunwa. Noneho ibi ni ibiki mbonye? Kumbwiye ko utavuga, ukaba uvuze ukarusha isano, ubwo noneho ubaye uvuga wavuga ngana iki? Ahubwo muyobozi, mfite amazina nk'ay'ishoka, nari nibagiwe kubwira ayo ababyeyi banyise. Ubundi banyita Bapebye Paul. Paul abyara Pesige, njye na mupedo manu polisi ngatipa ufite ibipapuro bya perime, ibipapuro bya perime, ugomba kujya muri pariki tukakwambika amapingu, tukagushyira umuyobozi Paul Kagame wa Repubulika y'u Rwanda agahita agushyira muri pandagari. Papa bye Paul, Paul abyara Pesige, njye na mupedo manu polisi ngatipa. Urabyumva neza? Nuko murakoze rwose. Murareba rero uko mumeze rwose, birashoboka ko hari ubuzima mwabayemo butandukanye. N'ubundi reka duhere ahangaha, tuze gukomeza gutya tureba buri wese ubuzima yagiye anyuramo, kugira ngo twumve icyo twakora kugira ngo buri wese yiteze imbere, sibyo? N'ubundi rero reka mbasabe duhere hano. Ni wowe barimo baravuga. Ni njyewe. Ni wowe bahoze kare bavuga ngo ni wowe bagiye guheraho. Upfa kuba ko nabimenye sha. Njyewe nigere reka mbwira, icyo gihe twari tugiye kwibahana akantu, ndataruka, imbwa ziri kunyirukana zo mu gipangu. Naringuye mu cyobo cya metero cyari kiri inyuma y'igipangu, nyita ntaruka, ahita nyirenga sha. Nahise niruka icyo gihe, nubwo natarebaga, ariko we n'umutima urareba. Buriya nashima n'Imana n'ubwo ngiye no mu rusengero. Hanyuma yo gushima Imana, muyobo wambabare nuko uri kumwe ugakura ku gatelefone kawe aho ngaho, ese ubwo nyina nabwiriwe nanaburara kwe, ntabwo byashoboka ibyo bintu. Aha ndumva ibyanyu bitoroshye. Wowe ra? Muyobora urakoze. Noneho utazi story zanjye, ejo bundi nagiye mu muhanda ngiye kunyonga. Uwo munsi nari nananiwe, niriwe nyonga, imodoka igiye kungonga sha, igare ndarisimbuka, bandirutse bandagiye. Noneho ejo bundi njya kwiba muyobo, ndangije kwiba umugabo mbona araje, narirutse inkweto zivamo, ndiruka ndahatuna. Yamaye inka. Ese uzi feri nafashe? Ni nk'izimbwa. Warasimbutse se kandi ubana n'ubumuga bwo kutagenda? Erega muyobo, nubwo natagenda ndacumbagira. Bose muyobo bana n'ubumuga bwo kutumva, ariko njye ngiye kukubwira amateka yanjye. Ejo bundi nijoro umujura yaje kunyiba, ndamwumva mpita nipfisha. Nipfishije araza aranyirigita, ndaseka. Noneho ndangije ndamubwira ati arikiye kunyirigita ko napfuye. Kandi utumva? Rega muyobo, buriya nubwo numva ndumviriza. Urumviriza wowe? Njye reka nkubwize ukuri, bana n'ubumuga bwo kutavuga, ariko urebye data nyokorome wo kwa data wacu yari agiye kundya isambu, twaburanye mu rukiko bagira ngo ni gatumwa. Noneho ejo bundi wabyihoreye. Reka ahubwo nimba ufite amayinite unize mpamagara umugore wanjye mubwire ko umuriro wagiye. Ahubwo njyewe muyobo bitanakubuza da ngo simvuga, ejo bundi navugiye inka bankubise 500,000 mu bukwe. Ariko ko nzi ko natumije abantu babana n'ubumuga, hanyuma nkaba mbona nta n'umwe ahubwo ufite ubumuga? Ariko muyobo, igihe nakubwiriye ko navuga ntabwo uba wumvishe. Ahubwo se mwambwiye ikigo mukuriye cy'abatubuzi? Reka sha, bitewe n'amafaranga batubwiye ngo mufite, iyo myambaro yawe ntabwo ikwemera ayo mafaranga sha, ntayo ufite, ni ukuri kutubeshya. Ariko muyobo, ndabona nta n'ibiceri birimo kweri. Reka nipaparire ku muhanda, ahubwo njye no kwinyongera tu. Naguteze amatwi kuva kare, numva nta kintu kiri bukuvemo kirimo n'amafaranga. Sha do, nanjye nubwo navuga ibi bintu nta kintu kirimo, twinyarukire, twarekare dute umwanya wacu. Aro, ni kuri polisi y'u Rwanda rwose, ni mu ntabare, nahuye n'agatsiko k'amabandi kaje kuntekera umutwe, nimuzane pandagare 20.